Okay, nari nyifunguye nari mubaje ngo hari akara gace ka Mushaki waba hazi kandi hazi wowe neza. Yeah. Okay, ngaho tubwire rero. Ah, urabona ukuntu cyako ababwira kuko ari ahantu narahabaye nabaye imyaka igera hafi mu muri irindwi irenga Mushaki ho honyine. Ubwo nahandi nagiye mpaba za bihambwe za rubaya za karuba n'ahantu nzi. Ibyo muri make yo kuntu cyakwabwira Mushaki, Mushaki ni umusozi muremure ariko ufite imisozi, ufite indi misozi ishamikiyeho migari nayo miremire. Hari ku Mushaki rero bahoze barwanira, hari umunara, uwo munara umaze igihe uhaba. Noneho ukuntu mpazi ni ukuvuga ngo hari Mushaki kuhava kuhava kwa leta ni ukuvuga ngo ni ugutsindwa kwa leta byo byonyine Mushaki ntago bayimanuka ngo bajye kuyibamo kuko ni hasi mu kabande cyane kandi iyo bamanutse bahita bamanuka bagwa mu muhanda wa Masisi Sake. Masisi Sake uriya muhanda Masisi Sake niwo uhura n'undi Minova ku mugezi bita Gihira ari ukomeje ahantu bita za Minova ari ukomeza za Bukavu. Ubwo ni ukuvuga ngo hariya Mushaki ikimara gufatwa bamanutse birukanka nta nibwo bahareba n'inyuma ngo barakubita n'isasi inyuma ntabwo byakunda usibye abasirikare bashobora kuba bari mu misozi hakurya za Mushaki werekera za Karuba niba bashobora kuba gukora sharingi ahantu bita za kadahunda werekera za Karuba abo nibo bantu bagomba kuba harasingana na harassment y'intuza y'imbunda ndende barengera bagenzi babo nabo kuvuga ngo hariya bavuyemo byarangiye ubundi ndi musozi ushobora kuba waba harasinga berekera za Rubaya na gasozi kari hejuru ya za Matanda ako gasozi nako abari ikibazo kuko iyo bari kwerekera iyo za Karuba berekera mu bice bya za Humure hejuru za Matanda nako kajya kaba ingorane ariko uriya wa Mushaki iyo bakimara kurasa byose biba byarangiye. Ni ukuvuga ngo kuba byo byonyine bafite n'uriya musozi wa Negenero hejuru ya za Sake byo byonyine bibaha uburenganzira bwo kuba bari bukontorore imihanda yose n'ugikaruba barahita bawufungira hari muri za ntuza za Mitumbara urenze za Mitumbara muri iyo misozi yaho ngaho. Ni ukuvuga ngo buriya byarabarangiranye gusa ko ahantu buriya bagiye kugenda bagahagarara umusozi muremure uri wuweze uzongera kuba wabagora cyane ni umusozi bita muremure aho bita za Karuba. Uwo musozi ni uzazana ibibazo birebire ariko nizera yuko uriya musozi nabo bagomba kuzawuvaho byange bikunda. Murakoze. Reka nongereho akangaka tubibutse ko Mushaki umuhanda uvuye ugeze unyuze muri Mushaki uhuye na Nuva Kirorerwa za Gicanga ndetse ugahura Nuva Minova Minova ni Bukavu. Iyo mihanda uko ari itatu yose iguye muri Sake. Ubwo rero muri Sake turabibutsa ko ari uvuye Gicanga n'uvuye Mushaki iyo yose irafitwe. Ubwo ni ukuvuga ngo nibazamuka bakagera bakarenga Karubaho gatoya barajya ku musozi bita Nkingo ubwo kuri Nkingo naho bazaba bari gukontrola umuhanda uvuye Ibukavu cyangwa se n'Iminova unyuze na Shasha. Icyo gihe rero bivuze ngo mu by'ukuri umujyi wago muzaba uri mu bibazo bikomeye cyane. Ntabwo nta modoka izongera kuhanyura yaba iya Musadi ivuye muri leta cyangwa se keretse inzira izabisigaye ni y'amazi gusa. Nta handi bazaba basigaranye inzira ijya iyo ku butaka usibye ko nibakomeza bagafatira hariya nta handi bazaba basigaje. Murakoze. N'ikindi nakongeraho ni ukuvuga ngo hariya Karuba nibagera hariya Karuba nibamara kwicakira ni ukuvuga ngo barahita bafunga umuhanda werekera mu bisunzu hari bagiye barabacukura amabuye y'agaciro hejuru kwa Mwagacucu ntabwo bongera kujya ahubwo barahita bahunga berekera za ntuza za iriya za ni ukuvuga ngo bo barahita bavamo barikuramo byo byonyine nibagera Karuba barahita bikuramo kuko ni ukuvuga ngo uriya musozi wa Karuba wa muremure
wowonyine wunamye umuhanda wa Minovu kandi hejuru ni hejuru y'ikiyaga. Bisobanuye ngo ufashe ya misozi ya za Karuba nibwo utakwirirwa ujya centre ya za Sake. Ni ukuvuga ngo ntiwirirwa ujya centre ya Sake, ni ukuvuga ngo Karuba wakontorora Sake yose n'abari Sake mu misozi yaho hejuru za Negenero bagomba gukontorora Sake, nta musirikare ushobora gutamba, nta na umwe wazamuka. Urakoze. Voilà. Byiringiro hari kandi kongera muri gukunda kongera utwo muri kwa mwibagiwe. Nge n'icyo ngicyo nashaka kubabwira n'ubwo kuvuga ngo gufata Mushaki bivuze gushyira umujyi wa Goma mu mazi abira. Umujyi wa Goma nta hantu uri usigaye bitewe n'uko umuhanda uvuye Masese bazaba bawufite, ndetse muribuka ko no mu gice cya ruguru uvuye Irucuro Nyiragongo naho barahafite, nta handi basigaje keretse inzira isigaye niyo mu mazi, cyangwa se bakambuka mu Rwanda bakaza mu Rwanda, nta kindi kizaba gisigaye. Ubwo ubuzima bwose kandi mu by'ukuri Masisi na Rucuro actually nibyo bigaburira Goma, donc niyo mitima ya Goma, nta yindi. Ikindi kizaba gisigaye ni ku kibuga cy'indege. Urakoze cyane kuri ntekereza ko intare ya kanwa asobanukiwe.